wa mugabo we wa mwana we ariko w'umuhungu uzibonaho urushene rw'abakobwa n'abagore bakwirukankaho bakeneye sex gusa not love si iterambere ukabona n'uwo mutari kuri level imwe arifuza kuba yakorana ibyaha nawe menya ngo wabaye implanted kandi benshi babyishimira avuga ati baraciriritse ijambo ryibuka kuko baraciriritse ndabyumva ngaruke tuhurize hamwe nawe mukobwa uretse gatoya nawe mukobwa bigere hino nawe mugore ubona buri muntu wese yifuza gutacinga wo gukoraho atari ukujyana mu magonga kugira umugore ahubwo intention yawe ari ruba ry'ubusambanyi nawe ubwawe hari uwagutanze ikuzimu ibi bintu ko bikomeye mushumba yes ahubwo ugiye kuryamana n'ukuruta kuko ukeneye amafaranga muri make ugiye kugurisha ibyishimo byawe ariko ntago wishimye neza ni nka wa mukobwa wagombye kuba ari kumwe n'umujene bangana akajya gushaka ibisaza nkatwe ko ari umujene ngenda shaje ntakaza no kunandeba urumva byukuri ntabikoze kuko ari proud y'ibyo akora nubwo ari icyaha yego abikoze kuko agurishije ibyishimo bye kuko hari icyo akeneye kuri urya muntu. So rero umuntu wamaze kurambikwaho ibiganza bibi ibi bintu Jerry ndagukurikiye utagira ngo tonde hari n'igihe birambikwaho na pasiteri akagutransfera nk'uwo mwuka w'ubusambanyi kuko nawe niwe umushumba pasiteri muzima uvuga Imana yarasambanaga mu ibanga none se ugira ngo kuba pasiteri bisobanura ko yagiye mu ijuru barihina bakagira ibyo bakora nabyo umva nkubwira ikintu kimwe yego mu buzima ntugapfe kwemera ikiganza cy'umuntu ku mutwe yego rati ikintu ikiganza rwose ntugapfe kucyemera kuko ashaka kuba kubita umugore ashaka kuba asambana ashobora kuba yarabuze nuko asambana muri we ariko stira afite umwuka w'ubusambanyi agatinya kubikora kuko azengurutswe n'abamuzi ariko aguciye urwaho yakuvunira umuheto yakumenagura kubera iki muri we birimo aranabiviva ariko yabuze tere mama wawe wasebe umugabo urahari igitira n'abana baro bari igitira abana bakora ibyaha umubyeyi icuzi cyatumye abyara noneho bidushore mu kintu cya kabiri confusion depression na accusation gushinjanya amakosa tujye muri spirit of umuntu ajye muri confusion ntibikisenga gute ave mu idini ajye muri indi ajye muri church ajye mu yindi church muyobere ashaka abahanuzi mbega agire confusion mu buzima hahandi yego uri murankurikira yego papa uri muranyumva turi kugendana uyu muntu yumva amajwi ari negative ku buzima bwe ubundi umaze iki wakwiyahuye wavuyeho dore igihe wakoreye Imana reba amaturo reba ibyacumi warasenze wararirimbye ntibagukunda ayo ma voices akaza afite imbaraga kugira ngo wisange ku nkunda amahoro kandi aza tujya tubibona urubye se kubwira yego ni amajwi ari negative ari contrary na Bibiliya dore ntushoboye uziko ari amajwi uko mbitekereza afite imbaraga abagusunika agusunikira imbere akakujyana akakuriza imodoka akakujyana ku nkunda amahoro akakumanura no hasi ikibazo uba warabaye impatient barakurambitseho ibiganza utabizi kuko bashobora gukoresha ibiganza impano amafaranga ijwi n'icyerekezo urimo urabyumva noneho irijwe ukuntu rimera niyo ryishe uwitwa Yuda wishe umwami Yesu urangirira ku giti riragusukuma bifite imbaraga kandi bavuga ko umuntu ufite uno mwuka baye impatient muri bo buri gihe ariyumvira ko akumva amajwi anyuranye na Bibiliya. Amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bubane nawe. Ubumwe bw'abera ministries
itorero si idini nta nubwo rigenda kubaho. Ijambo ry'Imana ryeruye riravuga riti umuntu nzajya muganiriza mu nzozi. Iyo urebye igitabo cya 14 bigaragaza ko inzozi ari zo muntu kandi inzozi nicyo cyerekezo cyazajyamo. Hanyuma rero byinshi mu buzima bikunze guhagarikwa n'imbaraga mbi z'abarozi ndetse bakoreshwa na Satani, kuko Satani ubwe ntabwo ajya amenya icyo dutekereza ahubwo arakeka, yarangiza agakoresha ibirere bikurwanya nk'uko ijambo ryo mu Efeso ryavuze ngo ntidukirana n'abantu ahubwo dukirana n'imbaraga mbi z'ahantu ho mu ijuru z'abanyabushobozi. Na Efeso 6:10. Aho rero n'umwe gwabera ministries uhagaze mu gusenya ibicaniro, mu gusenya imbaraga z'abarozi, mu gusenya imbaraga z'ubukene, mu gusenya imbaraga z'uburwayi, dukubita hasi ibicaniro byose by'abadayimoni tutitaye kubikora cyangwa ubitekereza. Twifuza ko inzozi zasohora. Umwe bw'abera ministries ntabwo twifuza ko umuntu yava mu idini. Guma mu idini urimo n'itoro urimo, ahubwo ukiranukire muri ryo maze ubuzima buhinduke nawe uhindura ubw'abandi. Amavuta akandagira amateka, ubuzima bugahinduka. Hamwe na Revera Ntambabazi Jean Baptiste ubakunda cyane, twubaka hazaza, twubaka ibizaza tudatewe ubwoba n'ibivugwa, ahubwo duhagaze ku ijambo ry'Imana. Nta murozi wagushobora Imana ituye muri wowe, ubwo Imana igenderamo uzanatsinda. Shalom shalom. Kurikira umwagabera ministries kandi uganire n'abandi, ubuzima buhinduke nawe uhindura ubw'abandi. Amahirwe ubona ntukayapfusha ubusa, yaha n'abandi. Shalom. Reka ngusuhuze nkwifurize ikaze ku bumwe bw'abera ministries, niho uri kudukurikira, aho amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka. Wumva uguwe neza cyane aho uri hose utureba, uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, abavuga bakanumva ururimi rw'ikinyarwanda dutambutsamo ibiganiro. Reka tubasuhuze cyane. Amazina yanjye ni Jerry, ndagarutse n'ubundi. Reka mbabwire ngo umugisha w'Imana ubabeho. Turi twiyegereza n'abatameze neza ngo Imana ibane nabo, turabasengera ngo ibakomeze cyane, abafite ibibazo bitandukanye, abarwaye, abarwaje ndetse n'ibindi byago, abatameze neza rwose Imana ibane nabo. Turabashimiye cyane rero kuba mwaraduhisemo, dushimira abantu bakoze subscribe, dushimira abantu bafatanya umurimo w'Imana utandukanye, twongera gushimira abantu bishyuye mituweli mu kwivuza. Reka tubashimire cyane. Mushumba waramutse neza? Yego naramutse amahoro, ndashima Imana mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Amen. Urakoze cyane Mushumba. Rero tumaze igihe tureba ukuntu umuntu yabona imbaraga z'umwuka. Twabonye ubutware n'ubushobozi bya Mwuka Wera, tubona bya byiciro bine Mwuka Wera akoreramo, tubona ukuntu ibintu bigenda bikurikirana. Ariko uyu munsi ndashaka kumenya, twabonye uburyo umwuka umuntu ashobora guha ku mwuka abamwegereye cyangwa se transfer. Yego. Uyu munsi impano z'umwuka, imirimo n'ibindi byose cyane rwose. Uyu munsi rero nashakaga kwibaza, maze kubyumva ibyo bintu numvise biteye ubwoba. Ndushaho kwibaza, ese hari ibintu abantu bajya bakoreramo nyamara uwo muntu akavuga se ni Imana imukoresha, ni Satani? Ndagira ngo noneho dusobanukirwe, ese ni hari ukuntu umuntu ashobora kuba akorana na Satani, akaba umugirwa, akaba umupfumu, akaba umurozi, ariko mwe mutabizi kandi akorana n'izo mbaraga mbi? Ese birashoboka ko umuntu yamumenya? Hari ibimenyetso nk'uko n'ukorera umwuka wera, ukorana na Mwuka Wera uvuye ku Mana, hari ibimenyetso bimuranga? Ndakwakiriye cyane. Urakoze cyane. Mana nyir'ubutware, nyir'imbaraga, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndasabye data kugira ngo bane nanjye ushyigikire muri aya magambo. Undinde imbaraga mbi, undindire umuryango, undindire umudamu, undindire umwana, undindire abavandimwe, undindire inshuti, abajene mwabo barinde mu buryo bwose data, kuko iyo twinjiye muri bino birere byo kumenagura ubutware bw'abadayimoni Satani twanga urunuka. Ariko turagushimira ko waduhaye imbaraga tugendera muri
power of the authority, ntabwo dutinya, kandi mwami dufite za mbaraga waduhaye, dufite the power of delegate, tukagira data buja supreme authority, tukagira na demonstration mwami Imana tukazibona, tukanana za dynamic. Turagushimira kutatubeshye, waduhaye mwami Imana ibi dukwiriye byose, uduha ibituma tubasha kuvuga ijambo ryawe. Niyo mpamvu nta gutinya, nta guhagarara, nta gucika intege. Shapini for the cancer man, nta n'uwana dukangisha ikintu cyose, kuko twizeye mwami ko uri mu ruhande rwacu, mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amen. Amen. Ibyo uvuga ni ukuri. Niba hariho impartation spiritually, there is a demonic impartation. Nimba hariho guhabwa umwuka wa mwuka wera, za mpano z'umwuka, imirimo bivuye ku wundi muntu, bikaba ari positive, nako abaho negative. Ubwo ni bibi nabyo birashoboka. Uhabwa na wa muntu mubi, wa mupfumu, wa murozi, busambanyi, nawe akagenda akakubyara mu buryo bubi, kandi wowe ukaba utabizi, ushobora kubura no mu rusengero. Ibyo nibyo dushaka, kuko abantu benshi bakomeje kubyibaza bavuga ati se twe turasenga, ntabwo dusiba amasengesho, ariko ibimenyetso byose uvuga by'abantu batsikamiye tukabyisangaho buri gihe. Muri make ikintu ngiye kubwira cya mbere cyari giteye ubwoba. Igihe cyose mu buzima bwawe, wa musore we, wa mugabo we, wa mwana we, ariko uzibonaho urushene rw'abakobwa n'abagore bakwirukankaho, bakeneye sex gusa, not love, si iterambere. Ukabona n'uwo mutari kuri level arifuza kuba yakorana ibyaha nawe, menya ngo wabaye implanted. Kandi benshi babyishimira bavuga ati baraciriritse ijambo ryibuka ko bakize, kuko baraciriritse. Ndabyumva, ngaruka tuhurize hamwe. Nawe mukobwa uretse gatoya, nawe mukobwa bigire hino, nawe mugore ubona buri muntu wese yifuza gutacinga wo gukoraho, atari ukujyana mu magonga kugira umugore, ahubwo intention yawe ari ruba ry'ubusambanyi. Nawe ubwawe hari uwagutanze ikuzimu. Ibi bintu ko bikomeye mushumba. Yes, the chain of the women and men. Banza umve no jambo. Ubwo igishene no kuvuga cy'abagore cyangwa abagabo mutari ku rwego rumwe, abana gusize. None iyo mvuga urwego rumwe, ubundi mu rwego tugira inzego ebyiri. Hari izadusize n'izo, yego, ariko hari urwagusize, hari urwo wasize. None ugashiduka urwo wasize rugukeneye, n'urwagusize rugize gute, ukavuga uti nanjye ndarugukeneye. N'urwagusize rugize gute, rugukeneye. Ukavuga uti ni njye ugezweho. Ukabona abagore benshi bari muri we, baraza barasa, ariko intego bafite ku buryo adashobora gutinya na alliance yawe. Oya, akabazi n'umugore wawe, akabazi n'iki, akabazi n'ibintu byose, akabazi na gahunda zose, ariko akaba adashobora gutinya. Yego. Wahuye n'ikibazo cya negative impartation. Barakutanze ikuzimu tayari, barakuhaye ku mpano. Uko nari ngusobanuriye ibi bintu banza ubyumve. Reka ndabyumva nitonze. Igishene ntujye kubara abantu 100, nushaka kubare 3. Yego. Nushaka kubare 4. Ariko urababara gute? Abagusize mu rwego w'abakire, mu ntera, yego, bafite n'uburyo babayeho, ubona utapfa no kuvugisha cyane rwose. Naba wasize ubona ntaho mwahurira, nawe muri rwego rumwe, ariko ukabona bose ntibagukeneho kuba inshuti, bakeneye sex kuri wowe. Burya hari abasore bishimira ngo bakundwa n'abagore cyane, burya ubuciriritse. Yes. Ahubwo iri impacted, uvuga ngo imyuka mibi hari umuntu wayigushingiye. Yes. Buriya nabarya abantu bapfubura, nabarya abantu birirwa bajyayo, kuko buriya gupfubura ni ukugurisha iseko yawe. Inseko? Kuko akamwenyuro kawe ntumwenyiye kubera ko ubikunda, ahubwo ugiye kuryamana n'ukuruta kuko ukeneye amafaranga. Muri make ugiye kugurisha ibyishimo byawe, ariko ntago wishimye neza. Ni nka wa mukobwa wagombye kuba ari kumwe n'umujene bangana, akajya gushaka ibisaza nkatwe.
Ako wari umujene. Ngenda shaje ntakaza no kunandeba. Urumva byukuri ntabikoze kuko ari proud y'ibyo akora nubwo ari icyaha. Yego. Abikoze kuko agurishije ibyishimo bye. Kuko hari icyo akeneye kuri urya muntu. So rero umuntu wamaze kurambikwaho ibiganza bibi. Ibi bintu Jerry tondavuga icyo gikomeye. Ndagukurikiye utagira ngo tonde hari n'igihe birambikwaho na pasiteri. Oya. Akagutransfera ho mwuka w'ubusambanyi kuko nawe niwe. Umushumba. Pasiteri muzima uvuga Imana. Yarasambanaga mu ibanga. None se ugira ngo kuba pasiteri bisobanura ko yagiye mu ijuru. Barihina bakagira ibyo bakora nabyo. Umva nkubwira ikintu kimwe. Yego. Mu buzima ntugapfe kwemera ikiganza cy'umuntu ku mutwe. Yego rati ikiganza rwose. Ntugapfe kucyemera kuko ashobora kuba kubita umugore, ashobora kuba asambana, ashobora kuba yarabuze nuko asambana muri we, ariko stira afite umwuka w'ubusambanyi agatinya kubikora kuko azengurutswe n'abamuzi, ariko aguciye urwaho yakuvunira umuheto. Yakumenagura. Kubera iki muri we birimo aranabiviva ariko yabuze tere. Yabuze aho abikorera, yapurikira. None bwo yabuze battlefield. Narakurambitse ibiganza. Araguha ibimwuzuye. Inzoga. Yego. Amagambo. Fata. Byose. Akira. Imyaku. Rwana. Ikomereze. Jana. Narangiza ariko ntwajya babigenza. Nuko sirasi yazora kubikwereka. Uzacunga umuntu wese ukurambitseho ibiganza. Asoza guhobeye. Cyangwa aguhereje ikiganza agakubita mu kiganza kandi abakoboye afata mu kiganza agakubitaho ikindi. Kwati ndaguhaye twara kabisa. Ubwo niba guhaye ubusambanyi kurikira ibintu bine: gukuramo inda, sida n'akandi kagakaraje. Rero nubona bino bintu biri ku mugabo wawe ihutire kumusengera. Ashobora kuba atabizi. Kandi nubona n'umuntu abwira ati madamu atari ko pakasengera ku cyago banyurukaho mureba ngo wimhisha mu nzu menya ngo hubwo hari yarambitsweho ibiganza bibi bakakwirukaho kandi bakuganiriza ya magambo ubona ari seduisa. Icyo bashaka nta bindi bagukeneye ko nta kindi bandi bati nje ndaguhaye ushaka ari kunyemerera. Se wa mugani ko nimba ari umusaza ari umugabo wubatse ikindi gushakaho ni iki? Kimwe. None ukasanga icyo gishene cy'abagabo birakaze. Ntabwo navuze abantu 100. Oya. Niyo baba batatu cyangwa bane mu rwego rw'imibereho aburuta hasi yawe nabo muringaniye nabo utakekaga. Ikindi yego kandi ntibanabiguhisha bakakubwiza ukuri bati ikibabaje kikantera agahinda ni ukuntu umukobwa nk'uwirwaho n'abasaza n'abasore n'abana ubona ari proud yabyo. Nta kibazo ukuntu n'umusore bamwiruka ukabona n'ibituza ati ndumva ndi. Sinzi mushumba tukiri kuri iki kintu niyo mpamvu nakikubajije. Urubyiruko hari akantu nahoze nsoma umuntu yapostinze aravuga ati we are sad generation with happy pictures. No kuvuga ngo wenda turi mu kinyejana cy'abantu barushye baremerewe ariko tugaragara nk'abantu bafite akamwenyu ku maso. Nijwi ryoroshye riravuga ngo iyi si yuzuye inseka ibabaye n'amafoto aseka. Yego aseka. Hanyuma ukurikije n'ibyo bintu ukabona urubyiruko wenda dufata urugero ntabwo tujya kure turajya mu Rwanda. Nta kibazo nifatiye abo nkunda kugendana nabo. Abantu bari proud kuba basambana, abantu bari proud kuba bakora ibibi, abantu bari proud kuba banywa inzoga bakarenza urugero, abantu bari proud kuba batajya mu nzu y'Imana, ugasanga nta nicyo bimubwiye. Ahubwo niyo abona bakwicara foto ho kuya gutabara cyane. So no kuvuga iki kintu ubundi umwuka mubi wa Satani icyo ashaka ni nuko abantu basambana bakarwana bakicana bakaba mu byaha. Wibuke neza ko uyu munsi wa none urubyiruko ariko rwanduye sida cyane. Noneho urumva uravuga urubyiruko mu ngana twe mu basaza noneho umuntu nyaka utakibasha no kugenda ubona hasikase no muntu wako umusozi arawurira bakasimura abagore se ngo agezaho yuriraho ashoboye reka da hasigaye bakazahamwuririra. Oya yahita akubwira ariko ati icyo mba ngira akakubwira ibyo akubwira ukabona ko ari ikintu rero mu masabuna barasambana, muri steam barasambana, massage barasambana, mu muhanda barasambana. Bivuze ngo yego abantu bibuke neza mu byumweru bibiri oya bibiri nta
bibiri bishize polisi yataye muri yombi hari akavideo kacicikanya abantu bari gusambana gutya ku muhanda hano Kicukiro. Ndabizi ku kabari ntashaka kuvuga ntago turi bukavuga ariko barabibonye mu modoka inyuma ku matara. Ndamubwira ati ugizeho umutwe wawe twirebera. Warakabonye pe. Nta kintu mba ntafite. Ni ibyo ngibyo tugera ngo tugarukeho. Ibintu bigeze ku rwego ibaze nk'iriya video uyitunze wese ntiyayisibye. Urumva abazisiba ni bakeya. Niba uri umukobwa igihe kirageze ugiye gukora mariage mu gihe usuye invitation yose bagira barya ati dore umwana azajya kuvuga ngo uyu mwuka mubi cyane uyu nguyu twasomye wa impartation imbe iri negative nuko ishaka ko dusaza na shemu ikimwaro dusaza n'iki ikimwaro wajya kudepoza mu kazi ikimwaro wajya gurokome fora iyo mpamvu navuze ngo dukeneye ziriya mbaraga enye yego iskus urayibuka the power of delegate ndazibuka cyane the power of the supernatural power imbaraga zo hejuru cyane ndetse the power of demonstration and dunamis imbaraga zibomora zirandura zikubita ariko zikagera n'ibyo zubaka ndabyibuka cyane rwose. Urumva ahantu iruvanga iki abantu bakugendaho bakwirukaho bagira guteba mfite amasigisi ahubwo uri impatente nawe kera karabaye hari umuntu wakwimitse mu bagirwa yagutwaye iyo ngiyo niyo mpamvu uzasanga ari n'abasambana batanagurisha batanigurisha ahubwo wagira ngo ni ibintu bibereyemo biraho ngaho. Hari umuntu wakoze akantu afata bombi imwe izi z'uduti abana bakunda ayishyira hariya hashira iminota 5 arongera arayiterura arayifungura aryaho ashyira hariya ifunguye mu minota 5 hari huzuyeho ibipenda sukari no dushishi. Uwo niwe muntu wavugaga wuzuyemo na transformation imbi rishyira isukari kaho ngaho satani arafata korosora agashyira akakudarapo hariya. Icyo shaka kuvuga ingaruka yacyo niki papa wawe wasebe ku ishuri wiga ufite ikimwaro mama wawe wasebe umugabo urahari igitira n'abana baro bari igitira abana bakora ibyaha umubyeyi icuza icyatumye abyara noneho bidushore mu kintu cya kabiri confusion depression na accusation gushinjanya amakosa tujye muri spirit of ajye muri confusion ibiki senga gute ave mu idini ajye muri indi ajye muri church ajye mu yindi church ashaka abahanuzi mbega agire confusion mu buzima hahandi yego uri murankurikira yego uri muranyumva turi kugendana uyu muntu yumva amajwi ari negative ku buzima bwe ubundi umaze iki wakwiyahuye wavuyeho dore igihe wakoreye Imana reba amaturo reba ibyacumi warasenze wararirimbye ntibagukunda ayo ma voices akaza afite imbaraga kugira ngo wisange ku nkunda amahoro kandi aza mu tujya tubibona urumva se kubwira yego ni amajwi ari negative ari contrary na Bibiliya dore ntushoboye uziko ari amajwi uko mbitekereza afite imbaraga abagusunika agusunikira imbere akakujyana akakuriza imodoka akakujyana ku nkunda amahoro akakumanura no hasi. Ikibazo uba warabaye impatente barakurambitseho ibiganza utabizi kuko bashobora gukoresha ibiganza impano amafaranga ijwi n'icyerekezo urimo urabyumva noneho irijwe ukuntu rimera niyo ryishe uwitwa Yuda wishe umwami Yesu urangirira ku giti riragusukuma bifite imbaraga kandi bavuga ko umuntu ufite uno mwuka wabaye impatente muri bo buri gihe ariyumvira ko akumva amajwi anyuranye na Bibiliya ubwo nzaguha amahoro nzagendana nawe sinzagutererana ngo ufashe ukuboko nduwiteka Imana yawe nzakujya imbere ayo magambo yose ikayakwibagiza satani akakwibagiza ibyiza Imana yakoze n'ibyo yakoze aho kumva amajwi
baranyanga ntibankunda Nawe barandetse nyitayeho. navukiye iki ese ubundi kare kose ndihoma kuri bo ndabiretse ese ubundi maze iki nabyariraga iki urano ukirangiza Satani ahubwo ati ariko waba uzi neza ahantu hari umugozi mwiza ati ukagenda ukakanyaga pa atari ku bundi wowe unasakuza kuraho telefone funga televiziyo vanaho radiyo igira umurakare ry'umwanda ubihorere harimo ibintu Satani ibintu yagiye ashyira mu bantu bikababaho addicted ariko bo ntibabyiyumveho ibi bintu bitumye ntekereza ibintu byinshi twihuse hakazaho iyo depression hakaza icyo twita accusation guhora buri gihe wowe utibonaho ikosa ugahora ushinja abandi ni jere wabikoze nta mbabazi wabikoze kuko uno muntu ugera ku rwego yumva ari innocent yumva nta kosa afite buri gihe ari victim kuko Satani natakugira victim ntibubashe kwiyahura neza cyane ntibubashe gusohoka mu rugo ikindi cya kane ni manipulation ngo ni ukurwego ugeramo ku buryo Satani agukontorora abadayimoni bakakumanipira ugakora ibintu bicuramye bitandukanye n'ibindi icya kane ni mental health challenges indwara zo mu mitekerereze hakangirika kabona umuntu nta kisiga nta kiborosa nta gisokoza yabaye nk'umuntu usika mushumba harimo n'abantu badashaka gukora bumva babona ibintu urakoze tuzanabiganiraho no kugera ubwo ashobora kuryama ntabyuke ntabyiteho ntiyumve ngaranuka ntagire gute nta kibimubwiye wamuha ibyo kurya mbega akagira ubwo ubona ko afite ikibazo cy'ibitotsi asinziriye kuko yamaze kuba impatted mu bintu biteye ubwoba urumva ikintu kiriho ariyo mpamvu usanga abantu benshi bishwe n'ubukene kuko bashobora mu buriri hamwe umuntu atabasha no gusasa uburiri ugasanga ugasanga n'akadobo yitijeho karacyari imbere kugera saa 5 turaziranye umwe no kuvuga ngo abamuhaye ku myuka ebana imubuza kugira ikintu afata agifata amafaranga arenze 2,000 ntabwo mwongera kumubona Yesu wanjye no kujya kumushaka mukaza muteruye yasinze yarangiye 2 tagera ngo ni menshi 1,000 noneho akibuka icyo yari kuyamaza nyuma akakubwira wampaye agatike nkajya mu mujyi nyuma akakubwira mu rugo nta sabuni iriyo ngo nze mfure nta korogate ufite imagine aramaze kuko abadayimoni bamanipira cyane aramubwira ngo genda akagenda hariya nywa nyinshi hariya hindukira ubundi bwenge bugaruka nta mafaranga afite ndasabira umubyeyi ubona ibintu ku mwana we gutya fofera attention ibi bintu reka kubwire Jerry abantu bankundiye bakanyumva kumwe bw'abera ministries wemera ko hariho n'ababyeyi batuma abana babo muri za dorotwari gukorera abandi bana gutya umubyeyi akaba ari umurozi agatoza n'umwana we kuroga cyangwa tuzanshyire kino kintu gihe umwana innocent ntabwo abizi rero azana nk'impano umwana yari umuhanga agira amanota meza uyu munsi bipfiriye Satani yagutuburiye nta makuru ufite niyo mpamvu ugomba kuba maso ndasabira ababyeyi bona bino bintu Imana ibagire neza baha umugisha ndibwira ko abantu maze kumva amagambo turimo tuganira basobanukiwe Imana iguhe umugisha urakoze mushumba shalom